Wabishe, nabishe. Njuga, Njuga. Ko riremerera. Njuga. Wabimenye? Njuga. Kandi. Uzi ko ugiye kuntaho urugi? Nagira ngo wabimenye. Uzi ko wikanga ko ariyo umemba cyangwa n'ijya uguhemba? Ibanga ndaryumva riraremereye, se naramaze mu mutwe rwose, numvise umutwe ushanjutse. Nabisha sha, none ndaryumvise nabisha iri banga, cyangwa wabimenye urigendera. Nabisha, reka nubwo wamenye mba ye baba we, Yesu we, data we, ni ibindi bindi. Ngo Njuga, ubu uri gukomanga gutya, ubu ngubu uzi ko uri gukomanga mu nzu cyangwa uri Nabisha, ko riremerera mama. Ni ibuye se cyangwa ni ipamba? Na bese riraremeraho cyangwa ipamba, bakoze amategeko sha, ringayinga n'amategeko rwose. Ngo Njuga. Yage ibanga riraremereye kurusha sinzi. Ako Njuga, hari ibintu ujya uvuga bikanshobera. Erega mabuja, buriya hari ikintu utashe cyangwa unakingiranye, ntiwahisha umuyaga. Wahisha gute se ko umuyaga uba utembera, kandi ntiwanawukingirana? Mbese Wawukingirana gute? bisobanuye iki? Dore ni nako ukurire buriya kuba kumeze, kuri kuza gake kugakomanga gake, kwaca mu idirishya, kwaca mu marembo, kwaca mu mabati, mu mategura, munsi y'urugi, muri kositara. Mba nkubwire, narakubwira ariko kugira ngo ndakubeshye. Reka mbe nikarabira, n'ubundi ntabwo nari ndangije mabuja, nari noga mu ruhara. Amakuru yiriwe? Gusa. Meze neza. Meze neza, wameze ute? Fresh ntabwo yewe. Simbona meze neza cyane. Uvuye neza? Ni gutembera bisanzwe. Gutembera nyine aho tu. Ese ubu wowe ko ndi kubona wagira afite aho ugiye? Ahantu mfite na nanjye nitambukiraga biri aho tu, nuko duhuriye mu nzira nyine. Ugera mu rugo? Iwanyu se, iwanyu numva se barambwiye ati mama wawe ntabwo akunda abasore bagira iwanyu. Tubabwire ntari. Ntabwo birabibi. Ntabwo bibaye byiza twaba turi nk'ugenda. Twagenda, hari ikibazo? Nta kibazo, twahagera. Bimeze neza. Gusa babona ntabwo. Urabona ntawe. Uranyura ukunda nk'ibintu nyine by'ingenzi. Yewe. Karibu mu rugo. Sitari. None rero biri kugenda neza se? Subizi ni ibisanzwe. Umeze ute? Hariya hepfo gukora iki? Nagiye gusura inshuti yanjye. Iyo nshuti yawe? Ndoto yari hepfo ku muhanda. Ese none? Umusore wanjye uje kunsura. None? Umusore wanjye waje kunsura. Umusore wagenzi bane? Gusura ngo uri mushiki wanjye. Mushuti wawe? Se mufite imyaka ku buryo mwagejeje igihe cyo kugira abashuti b'abakobwa n'abahungu? Imyaka turayifite. Mva musore, singushaka muri ubu rugo. Jessica, Jessica, itaba. Urazunguza umutwe niko bitaba. Jessica, mu gitondo saa 6 umusore, mu gitondo saa 6 umusore, umunsi umwe umusore, bakakubuza umusore umwe ukazana undi ejo. Mama, basi mbabarira muherekeze. Ugira ute? Muherekeze. Injira mu nzu umuherekeze. Umujyana hehe? Mama, mbabarira basi nkamuherekeza. Muherekeze, ariko ntumva mu minota 2 mbe nkubonye hano kuko ndagushaka. Ariko rero nubwo uyu musore mumennyeho amazi, si ukumwanga pe, ndi kumureba nkabona atandukanye cyane na Edima. Mu by'ukuri iyo aba ari umuntu mubi nawe aba yampindukiranye akambwira nabi cyangwa akangirira nabi, ariko ngiye kumukorera ibintu bibi, ngiye kumwereka ko mwanze kugira ngo ndebe aho urukundo rwe rushingiye. Nimba koko akunda umukobwa wanjye azagerageza kwihanganira ibyo bibi mukorera, nimba kandi koko atamukunda ari bimwe by'abasore n'inkumi by'ubu ngubu, azamuta yigendere. Ihangane ku bibaye. Ntabwo nta bibazo, ari iby'ababyeyi n'ubundi biba bigomba kubaho tu. Ahubwo se ubonye ko mama yawe bamuvuze none ko biri? Mama wanjye ntabwo aba yifuza nyine ko hagira umusore unyegera. Kubera iki se buriya? I don't know. Urabona ko buri wese yakubangamira. Ntabwo mbizi. Ariko nawe ajya agabanya uburakari. Erega nibyo, nese hari aho ngera simurenganye. Hari aho ngera nanjye simurenganye, gusa nyine wihangane ko bibaye. Akisi we byaciyemo ariko. Urebye byagoranye, byabanje kugorana kabisa. Ngo naze ariko yabaye iwawe Jessica, mva ubu uramufite. Aha niba nzamutsindira tu nta ni hahandi n'ubundi. Sha nyine njye nyine ikintu cyiza njye nakubwira gusa wowe nyine uriya mubebe man ubwo wabasha kumufata neza nyine byadanje nyine fo. Gusa byari bigoranye ubwo ntaramakinga shuwa neza ko byakunze, byari bigoranye. Muzi ukuntu bansutseho amazi. Inde? Mama arakarishe bro. Nari nzi ko mukase ari we w'umugogo none. Ese ko njye man njye ko nabonye njye nyina uriya mubebe njye nta kibazo cyiwe, aba neza fo. Aba neza mu nzira ahari simbizi, gusa ku mukobwa we hapfa umuntu. Hamenyeho amazi. Shuwasi. Hamenyeho amazi. Ahubwo se mani njyewe ndabona ubu Edima zabonye. Sha wowe sha wowe sinzi uko azaba iwawe. Nawe ntabwo Wowe ubizi neza. nyine. Ntabwo mbizi neza nanjye ariko. Niba yaratandukanye se na Jessica, nta kuntu namwegereza nyine tu. Sha aho ngaho pese sinzi nyina wankubesha. Ubundi kumwegereza byakunda. Ni gusa ushobora kumwegereza wenda ntibicemo nk'ibindi bisanzwe, ariko byanakunda tubamwegereza mu buzima busanzwe. Umukobwa we nzanamutsindira. Umukobwa yagukunze nta kitamuhereza, ariko n'umutima wawe umuhereza rega cyane. Wose n'umutima wawe kabisa. umuhereza. Umuhereza. Wabonye Jessica se nyine hari akari kuzana. Urebye twaragahuje neza mbona tu. Nta biturika. Nta biturika, usibye mere uba wamufuhiye nyine tu. Ku mubyeyi ntabwo byabura. Oya, ku mubyeyi. Nkuriya ariko. Oya, ni umubyeyi wese ariko. Yewe Beni, uracamo se? Kubona muri kumwe n'umujene mushyashya ni wawe, njye nitwa Windy. Nanjye banyita Ox. Wawe nitu birashimishije kandi biranasekeje. Ni wowe se wakunze umukobwa utazigera ubona na rimwe? Ya, urebye ushobora kuvuga ntabwo nzamubona bikazarangira amubonye tu. Ehe. Nyine tu. Kuko Jessica biragoye kuba wamubona. Hari abatipe benshi bazi iwawe kandi mama akabirukana nyine. Biragoye tu, ni hatari. None se njye ninkubwira ko nageze iwabo, wenda wamera akaba yarankunze, ya nyine twarahuje n'ikiganiro tu, urabyifatamo ute? Ntabwo bishoboka ko mama we ndamuzi neza. Ya, ushobora kuba umuzi nyine, ariko gusa njye twaraganiye tu. Sawa, niba nyine tu yarakwemeye yawe ni neza. Mani wini, hari amagambo uvuga agateza ibibazo abana. Aho njye mvuga ibyo mbona. Jessica mama we uko ameze nawe nyine tu biragoranye kuvuga ngo uzamutsindira, sinzi ko bizashoboka. Kure kabisa. Ya, bizashoboka kuko njye ndamukunda nawe arankunda. Ubundi ni uko merewe aba ari kubinegerejamo ukuntu, ariko ubundi uranze yanamutsindira, azaba uwanjye tu. Azaba uwawe. Yeah. Ni kure, biri kure, ni kure bya danger. Ah, biri kure, ariko biri kure kuri mama we, ariko kuri njye biri hafi kuko njye nawe turakundana nyine. Nyine tu urukundo rwiza ruragerageza, tuzatureba urwanyu niba ruzakomera. Mva Imana nyine izabibafashemo kabisa, kuko ni hatari. Kaniciraho nyine, ukomeze ikiganiro cyanyu. Gusa nyine ntarebe. Uramubera avuze ni ukuri. Telefone kuko kuri ariko. Sababwiye ko iwabo bakumenyaho amazi ukaba nyine, ubwo wenda aranamuzi. Ashobora kuba amuzi nyine, ariko njye nawe kuko turakundana tu. Merewe ntabwo nzi ko Mere ako nyine biragoranye. Mani. Cyakoze njyewe nyine man. Uramumbera mu mugendere kure. Hello, umeze ute? Sha meze neza, ese ko wanyanze we? Yego. Oya, ahubwo nashaka mama yambwiye mbese ko udaheruka kuza kunsura, ngo waje ngo maze nyine ukaza kumusuhuza, yaraje. Yego. Sha ntaribi nyine, uzaze umusuhuze. Okay, ntaribi, ngiye kugutegereza nyine. Umva sha, ndagushaka pe cyane, sibyo? Yego. Na nubwo mperuka kurya ngo mpage kubera nyine udahari. Sawa, ntaribi. Nari nzi nkuvugisha tu. Uretse gato mbonye umushitsi. Simba ndi kuri telefone, kuri telefone ndakwiyamye. Ngo urambara diyasi? Oya, ko ureba. Oya, rwanda bwayo. Cyo ni igisozi. Umeze ute? Yesu, ese twize ibihe byo kuvugira kuri phone twembi? Twakururanye. Hafi hafi. Cyangwa wasanga papa we yarugamye mu rugo. Yesu. Twari dufite n'ibaraza. Ibaze, oya pe, gikureba. Papa wawe asa n'uko afite utwana twinshi. Daddy wemenya afite abana. Twicare, sibyo? Sikugucanze, nta mbeho ufite? Shafi yangira akaboko kagira imbeho. Cyasi ni njyewe ugira imbeho ukajya ugenda ndatwita ipanga. Wowe rigura ufite itoto, uracyari akana. Izo Ibintu nduta. nk'ibyo cyane. Uziko ibi bintu duhora tubiburanaho, ntabwo nduta, ndakuruta, nkurusha amezi 6 n'umwaka. Ngo ndusha umwaka n'igice? Cyane. Wapi, ngewe mbaza, nkurusha imyaka ingahe? 2. Yego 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 yego. Ubundi wowe wavutse nzi kurya no kugenda no kujya ku ishuri. Mana we, wewe navuga navuze induru nyine yagira abantu wowe, ariko jya ureba mu maso yawe honyine. Sha ngewe sinjya. Ndakuruta, ujye ubyemera, sibyo? N'akabana Bana ka mama ariko. N'aka mama wawe nyine ni gatoya. Ka mama nyine, mama ari kujya mu muhanda. Njya mbona ari agakobwa. Reka nkubwire, ari kunyambara ipantaro, kiyambara top y'Imana yanjye, nta mikino, tukajya mu muhanda. None ngewe urabizi ko ntajya nambara top, nyambara igihungu tukagenda. Chérie. Tujya mu muhanda, maze rimwe baramutangira ngo ye muko arabwira mama ngo mu mwana ko ari mutoya, ngo muri namujanye, ngo ni umwana wanjye, ngo umwana wawe, ngo yangu uyu muhungu ushoboke kuri kumushuka. Naratwitse ndaseka, ngiseka wese abona ko ndi umukobwa. Ubwo ibyishimo byawe babonye nibyo bahuye ako hari umuhungu mujya gusa. Ntawe. Gushaka Gusa uw'umukobwa shamana yanjye hagati aho nari ngukumbuye. Umva ngutere story. Oya, uretse gato mbanze ngutere story. Yesu. Teze yombi. Umva nyine, hari ukuntu nakubwira inkuru ntuzemere. Ibaze. Njyewe nabonye ikindi kitipe gishaje. Hello, ni ibende. Nyine hari ukuntu nyine hajemo agatotsi. Ikibazo nicyo kibazo gusa cyonyine. Chéri mushasha ngo hajemo agatotsi. Ibaze pesa arankunda ariko Ako gatotsi rero kaza usinzira ujya. Umva nkubwire, shaka yaraje man mujyana mu rugo nka chéri wanjye. Nyine ukumva ntabwo twajya duhora duhagaze ku muhanda. Mama wanjye yifate ahagarare mu muryango n'igikombe cy'amazi amumenaho amazi. Wabona ari kumukorera anniversaire. Si ubwo uri kunseka? Ibintu bibabaje gutyo kubiseka? Kakubwira, niba yaraje akigera mu muryango akamenaho amazi, ubwo mama wawe afite ahantu yari azi uwo muhungu, abizi neza ko afite anniversaire muri ako kanya. Ntabwo amuzi. Ako ibintu ntabwo byumvikana. Igihe utuma nseka kandi mbabaye. Oya, tube sérieux. Ntuse kuko yamumenyeho amazi amuziza iki? Yabonye atoza. Seka kunseka kandi ndababaye. Ah, seri chéri, none se Umva nkubwire, nyine ngira ngo turagenda, ndafungura arinjira, tukigera mu muryango w'inzu nyine mama yarageze ku muryango kuri salo nyine ndamusuhuza nyine, anyikiriza kwa kundi kw'inkuru ngo: "Jessica, bite?" Tuvuga ni byiza, tuyuse tuvuga na chéri wanjye ngo ye chéri wanjye, uwo musore bite? Ati: "Ni byiza sha, mu cyubahiro, ni umusore mwiza, nawe umubonye nyine pe ayawe yagwamo." Ntabwo nta musore ujya ungwamo. Ndamukurangira uramwumva. Mama akimara kumbwira ngo ni byiza, ngo tuje gukora iki hano? Tujya gusura ubu ngubu n'inshuti yanjye, nta nshuti nyine, amumenyeho amazi. Chéri, narababaye kuri rwa rwego utabyumva. Nose wenda basi yaje yifashe nk'ikiraro. Bwahe ko ari umusore mwiza w'ikinyabupfura, Imana we. Nose Jessica nuwahe wabona? Suzi byose ugeze kujya gusura Edimo turi kumwe. Iyi ndareba kagahanda kamanuka kwa Edimo. Wa muhanda umanuka Gitaka ya, hari igipangu gihari nkaha gutya nyine, nka muri no muri kano kaboko gutya. Hari igipangu cyiza nyine kiriho amarangi y'ubururu, harimo inzu igeretse kabiri n'indi ku ruhande. Irimo icyo gipangu? Eh. Ndayizi. Niho iwabo. Ko twigeze gufatira amafoto tugiye kwa Edimo hanze. Ndamwibuka, ufite amaso manini. Ubwo ni manini. Mujya kungana. Ewe. Mujya gusa. Oya pe, ntabwo dusa. Sha, maze nenze ni byo mupfana. Ese ko tujya dupfana? Shara mutipe wo mu ijuru niwe bamenyeho amazi. Udatuma nyine uyu munsi ndagendana amababa. Ni Yesu muto. Shawe nyine mama yamwanze kumumena amazi. Jessica. Kumufata nabi. Jessica. Karame. Ntabwo yamwanze, ni ugufuha k'umubyeyi nyine, ari gufuhira. Ntabwo umuntu wese uje n'umushumba wese yamwemerera ko amuha karibu mu buzima bwawe, ahubwo azagenda amenyera gake gake, azagera igihe amwemera. Gusa nyine sinzi ikindi cyihishe inyuma y'aho ngaho, ndabona utanishimye. Bwiza, nakomeje kubyirengagiza ariko biranze, umutima wanjye ntunezerewe. Kubera niki cyabaye? Jessica, ufite ikihe kibazo? Bwiza. Karame. Ndumva umutima wanjye ubayemo ubwoba bwinshi. Ubwoba? Sorry. Ndumva umutima wanjye utanezerewe. Ufite njyewe, ufite sister wawe Kendi, ufite mama wawe, ufite inshuti nshyashya iri kuza mu buzima bwawe, byibura nawe ishobora kuzaba nziza. Rero ntukemere ko agahinda kakurusha imbaraga, sibyo? Agahinda karakanyagwa, karagashamurwa. Agahinda we karakanyagwa, karagashamurwa. Ye baba ye, agahinda we bwama nashashe, nabuze umusego. Gahinda, gahinda wari wagiye. Tujya kuzaturika umugongo. Papa w'injuga, njuga, njuga, njuga. Ariko njuga, buriya ntabwo uba wumva ko ndi kuguhamagara. Njuga, njuga. Karama ubu mba ndi mu ngoma, mubyukiye mu ngoma. Rero sinzi nawe usigaye wahamagara gake rwose. Yewe reka ndangize ahubwo nze mbwire. Ariko njuga. Karame. Bimeze bite? Sawa. Ko ndi kumva. Ubwo ugiye kumbaza ya nkuru rero mu gitondo mabusha. Reka njye we kuri kwizana n'abantu batayimbajije. Wa baturanyi babyaje bo ntabwo bazi. Ntuzi ko ari inzobe cyane se bameze nk'abazungu. Bababyaye igikara. Umugabo n'umugore se bamugore ko nabyo ko naguteye inda. Tukaba twese ziri inzobe iki gikara gikuye. Wagiye guterwa inda ahandi usiga nce inyuma. Umugore aramwitegereza aramureba ngo hoya. Ngo wane inda dufite ubukeye twese ngo umwana yarashiririye. Nazi ngo babyaye igishirira mwabuja. Ibibazo babyaye igishirira. Ubu narumiwe nanjye njuga nkabyaraya. Ese njuga, ubwo ni igikoma wabyutse unywa cyangwa baguhayemo n'ibindi bintu? Si amasaka gusa se harimo n'ibigori. Nako washyizemo n'ingano nibagiwe na za soya. Ahubwo hari igihe wavuze ngo washyizemo soya, nyina ni soya sauce. Soya sauce bayishyira mu gikoma kuko. Nose njuga, nta telefone yanjye wabonye ko mbyutse nkabona? Oya, ntabwo abantu babonye kuri telefone. Ntabwo abantu babonye kuri telefone. Oya, ndi kukubaza, nta telefone yanjye wabonye ko mbyutse nkabona écouteurs gusa, telefone nkayibura? Si ngaho. Cyangwa ubwo telefone yabyukiye muri siporo. Ubwo waje. Wajya ureka gusonga umuntu, ndakubaza telefone ukambwira ibyo kujya bya telefone kujya muri siporo. Ese ubwo telefone yagiye manga. Nimero zayo ntazo uzi? Ngo uyibwire ko uyishaka. Nta. Nase telefone igira amaguru yagiye cyangwa? Telefone yawe ntayo nabonye. Ariko mabuja hari ikintu kimwe nzaho kiri. Ibanga ryawe nzaho ribitse. Ibyo ndarizi rwose. Reka ngome nikuburiye nako nanjye reka gushyomoka dore ko umunwa wanjye wananiye. Ariko njuga, ndakubaza ibya telefone ukanzanira iby'amabanga. Ariko njuga, njya nkureba nkabona uri umuntu udasanzwe. Reka no muri si isanzwe. Niyo mpamvu nanjye kinkoresha ntazava hano. Nanjye ubwo se wakoresha umuntu udasanzwe, nawe ntusanzwe rega. Ahubwo mabuja. Njuga, mbwira ntari ibi ndakumva. Mbwira ntari. Se kuyu munsi ndatora 5. Njuga, reka ngo reka nishakire telefone. Reba nanjye reka nagize gukubura hano. Nahita nzi. Apo. Nicaye ku gasima ba Fresh wowe se? Njye sinabona ameze neza igihe cyose. Uvuye? Mvuye mu rugo. Ukora iki? Ndetse kuba wicaye hano wenyine. Shyamba niyicariye nyine tu, ibintu biba byancanze nyine tu. Koko byagucanze ufite abana? Umuntu agira ibibazo ari uko afite abana se? Uteye ubwoba ahubwo, ibintu biba byagucanze. Ya, ntibikagucange. Biba byancanze urebye. Ntibikagucange. Byabuzwa n'iki ko nshanga se? Ahubwo se ko ndi kubona uje uri guseka, nkaba ndi kubona isura yahindutse, ubaye iki? Habaye iki? Jessica, bite se? Asinze bite? Neza se? Ndabona muryoshye. Makuru yiriwe? Ni meza, andika mbe nicaye hano tumbe numva ukuntu ibiganiro byakundana biba bimeze. Tuba turi kwifatira akayaga ka nimugoroba tu. Ndabona bimeze neza. Tumeze neza ahari. Wowe umeze ute? Cyane, bimeze neza mwari. Thanks. Jessica, ndabona umeze neza. Ntacyo ntawe. Urukundo ndabona byakuryama. Aha ni uko kuko biba bimeze nyine. Ni byiza nyine tu ko umuntu bwahiriwe, ariko nyine tu oxy. Jessica, nturamubwira ukuri. Ukuye kuri? Aha kanigendere nyine tumba rekere mu byanyu mbasige musigare muganire. Oxy, ibiki numvishe? Nanjye urebye ntabyo nzi pe, sikavuze agahita agenda.